komeza umunsi mu rugendo rero rugana Pentecosti duhetswe n'umubyeyi Bikira Maria turi kumwe nawe tumwigana tugiye kureba uburyo tugomba gusesa amasezerano yandi dufitanye n'abandi bantu n'ibindi bintu mbese na Sekibi mu ijambo rimwe kugira ngo dusezerane na Roho Mutagatifu turi abageni b'isugi ufite ubusugi mu mutima udafite ibindi bintu bigupakiyemo ibindi byifuzo ibiki byose bitari ibye mbese gusesa amasezerano na Sekibi ibi rero umuntu ashobora kubyita ibintu byoroshye kubera ko aba ayo masezerano n'abatazi icyari cyo icyasobanura mu by'ukuri amasezerano na Sekibi no gusezerana ko ariyo ikubeshejeho niba waremeye ko ikubeshejeho udakoze ikintu cyayo kutabaho ndetse washaka kudakora icyo kintu yubwa ikakubwira ko koko ikagutera ubwoba iti wapfa urapfuye niba ukoze ibyo uzapfa noneho rero usanga hari ukuntu abantu bafitanye ayo masezerano na Sekibi yuko ari yibabeshejeho ariko nyamara ugasanga bakurikiye na Yesu Kristo cyangwa baramushaka mbese nk'uko imyambaro ntabwo ariyo buzima bwacu ushobora kwikuramo imyambaro ukagenda nka wa wundi wo mu ivanjiri wigiriye ubwoba bamukuramo igishuri imyenda yakayibarekera akihungira ubuzima bwe yarabukijije imyenda barayisigarana Yesu tugashaka kumwambara nk'umwambaro cyangwa Roho Mutagatifu mu by'ukuri Sekibi ariyo twahaye ubuzima bwacu ariyo buzima bwacu niyo mpamvu rero usanga amasenderezwa menshi abantu bavuga ngo bariyambaza Roho Mutagatifu baragira gute ariko ugasanga ni ibintu by'inyuma gusa iby'imbere ni Sekibi byifitiye niyo mpamvu muri urugendo iyi ntambwe yo kuvuga ati uwo mugozi ndawuciye nibyo bizaguha nyine kugenda ufite ubwigenge ibyo nabivugiye ko isenderezwa nyine hari aho baryita ibatizwa muri Roho Mutagatifu atari mu mazi na Roho Mutagatifu ahubwo ibatizwa muri Roho Mutagatifu hariho ba kuri uwo ubasha bwa Roho Mutagatifu busabana na roho yawe bukaba ari bwo bukuyobora aho bushaka niba rero ari ibatizwa ni ukuvuga nyine mu isezerano burya kubatizwa ni ryo sezerano ry'ibanze ry'ayandi yose ubwo rero nk'umutagatifu tugirana isezerano ariko kugira ngo iryo sezerano rishoboke tugomba kuba nta wundi twashyingiwe nawe nibwo busugi navutse nta wundi udufiteho ububasha ubuzima bwacu bufite mu kiganza ntushobora gusezerana na Roho Mutagatifu utara shesha amasezerano yandi Sekibi yagiye igirana nawe cyangwa se nawe ari wowe wagiye kuyishaka hari igihe umuntu ajya kuyishakira cyangwa ikaza kumushaka ayo masezerano rero umuntu wese uyafite nayizibukire umuntu ashobora gutekereza ibintu bikomeye cyane cyangwa se akumva rwose ko ntaho ibyo binahuriye nabyo nyamara ngiye kubereka ikintu benshi bibwira ko cyoroshye kandi cyo abantu benshi basezeranye na Sekibi muzi ku izina rye amwe mu mazina y'ingenzi ari Sekinyoma abantu benshi rero bafitanye amasezerano nawe yuko nyine iyo ugeze ahakomeye ahita kugoboka uwo mubyeyi wawe rwose witwa Sekinyoma aba hari none se nyine ubuzima niko bumeze
Hari utabigenje kuri yasugira ngo wabaho. Eh? Yami ni navuze ngo wabaho akubeshejeho, se kimnyoma akubeshejeho. Eh, wagira ngo urugo warukubaka. Umugabo wa utamubeshye se mwamana na kabiri. Ubwo rugo ni se kinyoma rwubatse. Umuntu afitanye amasezerano na Sekibi. Yuko urugo rwari urwubatse abeshya umugabo abeshya abana cyangwa se abeshya umugore n'abana kugira ngo ibintu bigende neza kugira ngo ubuzima bukomeze ibyo bintu rero ni ibintu birenze kandi nyamara hari abantu benshi babyiberamo nyine bumva ko ibyo ntibibuza ntibibuza ubuzima gukomeza ikinyoma rero amasezerano yacyo nuko yasesa kugira ngo Roho Mutagatifu nyirukuri yinjire uzo kwa Yesu Kristo amwita nyirukuri nkuko wabisanga muri Yohani mutwa 15 n'uwa 16 ntabwo yashobora gutura mu mutima se kibi yasezeranye nabo ko kugira ngo ugire amahoro ujye ubeshye kugira ngo atazagira ukwiyicira azagira ukwanga atazagira ukugirira nabi ntukababwize ukuri abantu bikiye babwize ukuri ukabaho ndacyafite byinshi nababwira ariko ubu ntimwashobora kubyakira ariko roho nyirukuri uwo naza azabayobora mu kuri kose kuko atazavuga yitumirije ahubwo azavuga ibyo yumvise byose kandi akazabahanurira n'ibizaza azampesha ikuzo kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha ibyo data tunze byose n'ibyanjye nicyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha muri Yohani ivanjiri ya Yesu Kristo kwanditswe na Mutagatifu Yohani mutwa 16 umurongo wa 12 kugera ku wa 15 cyane cyane umurongo wa 13 ariko roho nyirukuri uwo naza roho nyirukuri yera roho nyirukuri ntashobora kuza kuguturamo azi neza ko uri umugore wa Sekinyoma katubivuge gutyo uri umugeni wa Sekinyoma ufitanye amasezerano rimwe na rimwe umuntu muri mwe amafaranga ufite ugu muntu imanganya cyangwa urashaka kuyaguza ukarimanganya cyangwa se urashaka akazi urimanganya ku kazi urimanganya iyo yose nyine ntabwo nta Roho Mutagatifu roho nyirukuri ntazatura aho hantu niyo mpamvu nakunze kubwira abantu b'abageni nyine abantu bari mu bufiyanse nti ukuri uko kuri niko muzubakaho urugo kubwiza ukuri muri urwo rugendo nge ndwaye indwara izi n'izi umuntu uze agende urwaye igicuri ngo umuhishe umva hanyuma wazahagera ugatangira kwihonda mu rwego rwa roho uhagaze uti ubuzima bwawe ni ubuhe amateka yawe ni ayahe aho kugira ngo nyine abantu bashake kwerekana imyanya y'umubiri kandi imitima ntanuza umutima wundi na Roho Mutagatifu rero muri urugendo muziko nyine ubwo gushaka penitensiya nkuko twabivuze hari ari ngombwa urwo rugendo urwo rwa fiyanse byo kubwizanya ukuri nabyita nka penitensiya itegura isenderezwa y'ukuri koko noneho rero Roho Mutagatifu rero araguhamagaye kugira ngo ayo masezerano uyasese urayafite kandi ibyo ngibyo mu byitondere kubera ko ari ibintu biri mu muco w'abanyarwanda ikinyoma kugira ngo umunyarwanda uzi ko ikinyoma ari ikintu kibi ni bakeye nabahuye na Yesu Kristo inzira ukuri na bugingo abandi bose barabeshya baba b'episkopi baba n'ibyo amateka ya kiliziya yarabitweretse ntawe nshiri rubanza ntawe mvuze izina rye ariko nyine ntacyo tutabonye niba navuga gutyo
Niba rero wowe ushaka kugira ngo Roho Mutagatifu akwinjiremo akuyobore ikinyoma hasi. Eh? Ngira ngo niba mushaka urugero naba harwe ibintu mu byukuri byigeze ku byabayeho mu Rwanda nyine rwacu nawe nciri urubanza ubundi mu mateko ya Kiliziya umwe episkopa avaho ari uko imyaka agejeje ku myaka 75 none hagasaba papa kwegura anakamwemerera kwegura kandi agashyiraho n'umusimbura yamuhaye kwegura ita nushyiraho umusimbura burundu cyangwa umusimbura by'agatega ariko none hari indi mpamvu ishobora kubaho ntabe ari ari we usaba kwegura aho bakamusaba kwegura kora ko hari ikibazo cyabaye ibyo rero mu Rwanda byigeze kubaho abantu aho kugira ngo bavuge ukuri kuba umuntu bamusabye kwegura bakavuga ko bamuhaye ubundi butumwa ibyo ngibyo twarabyumvise kandi ikinyoma kigahita kuri Radio Maria kikandikwa muri kinyamateka urabyumva urwo ni urugero njye icyo gihe byarambabaje cyane wasabade icyo kinyamakuru cyandika ikinyoma gutyo iyo radio ivuga ikinyoma gutyo urumva ni ikibazo umuntu rero utazi ububasha bwa Sekinyoma ateze ibyo bitwaye urumva ni ibintu birenze Sekibi nyine ubwo yinjira muri ibyo ngibyo igihe bayikinguriye uwo muryango kandi ikazakora ibintu by'amahano bindi batazi n'urugo rwabo rero nuko uyirukingurira urabeshyera iki madamu niba nyine wayamwereye wikora ibyaha bibiri futi rwose nahuye n'inshuti twadufaranga naduhonze ariko buriya rwose nzashakisha ubutaha wishaka kuvuga ngo wayataye cyangwa se ngo ntibarabahemba kandi ntayo wazanye ni ukwitondera ikinyoma kuko ndumva narababwira ko ari rusasira byaha na rworosha byaha rusasira byaha na rworosha byaha nk'uko Yezu nyina cyamagana yivuye inyuma kuko ari ukuri niko kwanzanye nibwo butumwa bwe ati abwira Pilato ati ndi umwami ariko si ndi umwami nk'abandi Yezu arasubiza ati ingoma yanjye si yo kuri iyi si ingoma yanjye iza kuba iyo kuri iyi si abantu banjye baba bandwanyaho kugira ngo ntagabizwa Abayahudi none rero ingoma yanjye si iyinaha nk'uko Pilato aramubaza ati none rero uri umwami Yezu aramusubiza ati urabyivugiye ndi umwami cyakora icyo njyewe navukiye kandi kikanzana ku isi ni ukugira ngo mpamye ibyerekeye ukuri urabyumva ubutumwa bwa Yezu Kristu kugira ngo ahamye ibyerekeye ukuri unyurwa n'ukuri wese yumva icyo mvuga muri Yohani 18 umurongo wa 36 kugera kuwa 37 unyurwa n'ukuri ukuri kuko ukuri ni Yezu Kristu ubwe roho ni nyir'ukuri ayo masezerano yose n'ibinyoma rero nuko yasesa kugira ngo Roho Mutagatifu yinjire nta muntu nzongera kubeshya kuko Yezu Kristu ari ukuri Yezu arongera mu mutwe wa 8 ibanjirira yanditswe na Mutagatifu Yohani ibanjirira Yezu Kristu kuki mudasobanukirwa n'ibyo mvuga nuko mudashobora kwakira ijambo ryanjye ubabyara koko ni Sekibi none murashaka gukora ibyo so yifuza kuva mu ntangiriro yamye ari umwicanyi
kandi ntiyigeze aba mukuri, ntiyigeze aba mukuri kuko atigeze atunga ukuri. Igihe avuga ibinyoma abavuga ibiribye, kuko yamye ari umubeshyi ndetse akaba na Sekinyoma. Ivanjiri ya Mutagatifu Yohani, Ivanjiri Ntagatifu ya Yesu Kristo kandi na Yohani Intumwa Mutagatifu, umutwe wa 8 umurongo wa 43 kugera ku wa 44. He. Amasezerano rero n'ikinyoma nuko yasesa kugira ngo roho nyirukuri yinjire. Roho nyirukuri. He harandi he masezerano menshi, ariko ibyo ngibyo bireba abantu benshi kuko urwo rugero ntanze rwerekana byinshi, rwerekana byinshi. Nundi nabaha nyine ntereye mu muco wa Nyarwanda ko ni ibintu byacengeye cyane, ni wa mugani wa Muhanuka na Semuhanuka. Semuhanuka yabwiye umuhungu wa Muhanuka ati, mwana wanjye kutabeshya uzaba ute? Murumva? Abanyarwanda, ikinyoma ni ubuzima, uzaba ute? Nuko umunsi umwe nyine umwana yumviye ko se arimo amenyigisha gutyo, nibwo rimwe nyine ngo ari ninjoro asohotse yikoza hanze aragaruka afashe umutwe mu ntoki, afashe ibiganza bisize ku mutwe ataka cyane ati, papa tuzi n'ikindi? Ati, ndasimbutse nkubita umutwe ku ijuru. Ati, none aturajanjaguritse pe. Semuhanuka aramureba ati, ti mwana wa urabeshya ikindi, icyo kiranyagisha. Urumva abahanga rero bakubeshya Sekibi bigisha abo bagomba kubeshya n'ibyo bagomba kubabeshya, kuko ikinyoma kiba kibereyeho kongera umutungo atari ukukunyagisha. Ni ukuvuga ko umuntu aba yiteguye kubeshya igihe cyose umutungo we hari abantu bashaka ku ucuruza akabeshya, mwabiranguje angahe, bakabeshya. Kuki wakerewe ku kazi? Akabeshya ngo batazamwirukana. Ayo masezerano rero mwakomeye kandi afite abantu benshi bayakoze, abeshejeho buri munsi kandi bari mu nzego zose. Niba se kibira se kinyoma se umuntu yaba ari mu kinyoma ze akayirukana ate? Kuko kuyirukana nyako nyina ari uku gukuri ikinyoma mu kanwa ka uko byagenda kose. Hari ibindi rero byo kwitondera bindi by'ibinyoma nyine umuntu ashobora kugwamo, we kugwamo atabizi. Iyo winjiye nyine bakubwira bati kugira ngo nyine ukoreshe wenda niba ari WhatsApp, niba ari Facebook, niba ari ukoresha iki kintu ukinjiremo, ugomba kubanza kwemera ibyo tugusaba. Noneho hepfo bagashyiraho bati, kanda ko wabisomye kandi ubyemeye. Noneho nawe utigeze ubisoma ugahita ukandaho ngo nabisomye kandi ndabyemeye, ugahita winjiramo. Uwo mutego Sekibi irawudutetse. Muzitonde. Naho waba utabyumva ari uri mutumva, uzemere ubisome, ufate igihe cyawe ubisome. Nubwo waba utabyumva nibura nyine uzaba utabeshye. Ubwo kandi nyine wabikoze wese atyo kandi amenye ko nacyo ari icyaha cyo kwirega, ese ntiwabeshye? Nuko rero Sekibi nyine igenda itega imitego, ugasanga nyine yatuboshye tutazi aho yatuboheye. Gusesa amasezerano na Sekibi ni ukwemera kuvuga uti, ninshaka mfe. Ntabwo Sekibi ntabwo ishobora kukurekura itakweretse urupfu, ntishobora.
kuko iba yarakweretse icyo kintu kikubenshejeho bati niba utavuga uti ninshaka mpfe ariko ngenda kuretse ntushobora kuva aho hantu ntushobora kuyiva mu biganza hekada ibyo nagiye nkunda kubyigisha abana kenshi mbigisha nyine inkuru nziza ya Pasika aba nagiye nyuramo mu mashuri abanza kuva muri za 99 mbabwira nti umuntu kugira ngo abe umukristo nuko aba yaratinyutse urupfu cyangwa se rukamugira umucakara umuntu waje utinya urupfu ntabwo ari wa Yesu Kristo ntashobora kumukorera nibishoboka urupfu ze rwakwemerera nyine se rupfu yakwemerera yarukweretse ugahita upfukama ugakurikiza amategeko ye iyo cyose nyine utarango utaraciyo ngo nk'uko nyine mu bahebereye mu mutwe wa kabiri murongo wa 14 n'uwa 15 babivuga iyo ngo Yesu yaciye atuboye ku ngoyi iyo tarumviye nkuru nziza kuboye ku rupfu ntushobora gukorera Yesu Kristo nibishoboka ye nibyo rero nibyo bintu urumva niba hari umuntu wabeshya uti rwose humura nzakwishyura kandi uziko nta buryo bwo kumwishyura ati nimubwiza ukura zanyica nibyo nyine se kibiti kubwira wa musabye imbabazi nkakuriya mwivanjiri bimeze iri yavanjiri yo muri Matayo mu mutwe wa 18 aho nyine hari umuntu wagombaga kugurishwa n'abana be n'ibye byose kugira ngo abe yishyuye umwenda we noneho nyine we ntiyavuga ngo rwose ngo nzaga arapfuka amasaba imbabazi muri mwivanjiri ntagatifu ya Yesu Kristo kwanditswe na Mutagatifu Matayo mutwe wa 18 umurongo wa 23 kugera ku wa 35 umuntu musaba imbabazi ati rwose tewe sindi no kubona wazapfa tiko rwose musabye imbabazi ati uvugisha ukuri aho kugira ngo nyine Sekibi nyine ko niba Sekibi yakubeshye wowe ukabeshya ufite umwenda uzahora mu myenda ibyo bimenye kuko yose kibiza uri guteza imyenda kubera iki yabonye ko iyo ufite imyenda igukoresha ukoresha ikinyoma icyo kinyoma rero kiyiha imbaraga ariko nukoresha uko kuri iyo se kibi y'imyenda nayo izagenda itsindwa mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazo mu Kinyarwanda hari ikindi kintu kitwereka nyine ko ikinyoma gifite imbaraga mu muco nuko uyu muntu akivugisha ukuri wa mwana uzi kuvuga avuga ibintu byose bavuga ko ataraca ubwenge ku mwana ataraca ubwenge none iyo mwana beshya avuze ukuri kandi bamubwiye kubeshya muzi igitutsi bamutuka igicucu ikigoryi indindagizi urugoryi umuntu nyine ese papa arahari mwana wa kandi wenda se yamubwiye ngo maze rero ngo dore ndi hano mu nzu ngo ariko ntihagire umuntu uzi umubwire ko ndahari umwana ataramenya ubwo bwenge nyine Sekibi taramubatiza nuko umwana arahari atariko yambwiye ko ntavuga ko adahari hasohoke se rero nyine uwo muntu namara kugenda cyangwa umwana nyine uburyo ari bubona ishyano koko agahita aca kenge muri ibyo ngibyo siko twarezwemo muri rusange siko twarezwe abantu barezwe mu kuri b'abanyarwanda ni bangahe ibyo no kugira ngo none wowe uce ayo masezerano uwo muco w'ikinyoma bisaba imbaraga nyine za Yesu Kristo wapfuye akazuka imbaraga za Roho Mutagatifu kandi iyo ngo y'ikinyoma se kuva itaracika ni iki gishoboka reka bifite ingaruka nyinshi kuko byinjira usibye no mu ngo nyine mu bashakanye bijya no mu bihaye Imana ariko nakunze kujya mbabwira aya magambo ari muri Yohani 17:17 ngo Yesu nyine arimo abwira se batagatifurize mukuri ijambo ryawe ni ukuri
Ose urashaka ubutagatifu urimo nabesha urimo nabesha ugitangira eh yewe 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 vuga nyine nta kunduziye gurira Sekibi na Sekinyoma nta yibwira ngo wiyeguriye imana eh cyangwa iyo mana nyine y'ikinyoma ni uzawareguri ubuzima bwawe eh kukoresha ukuri bashaka bakakwirukana uje nyine nyine yeze baguhaye ubundi butumwa ntagomba gutinya kwirukanwa kubera ko wavuze ukuri. Nkibyo nabibahamo ubuhamya kuko muri 98 hari umuvugo nanditse usohoka muri kinyamateka nari nawise icyo gihe ngo urukundo rukuze Imana kinyamateka 1502 niyo nibuka neza muri za 1997 gutyo kandi njyewe nari umufaratire umunyakibanda. Muri uwo muvugo harimo amagambo avuga ngo amwe mu magambo avuga urukundo Padre we iyo rwamupanze arwipakiramo ubutipakurura akikururira abo yikundira abo yikoma akabikorera igishura kikamushengura yakishika agacishumi ba nyirashenge akabashengerera bakamushora mu bimushegesha ariko se urwo ni rwo rukundo. Harimo n'ibindi mvuga furere ramwifatira akabambaduka akabarara akabarizwa ku mbaraza zirindiramo imbavu nziza ngo rutesha umubikira ivara agateshuka ku nshingano ze n'ibindi ndi umufaratiri mu nyakibanda none umwe mu bafaratiri nyine nanyegera arambwira ati ariko ubu niyo nzi ko bakwirukana noneho ndamubwira nti yewe none se ubwo nyine ubutumwa bwanjye bwaba burangiriye aha mu byerekeranye n'iyi nzira ntariko icyo nkubwiye cyo niba yeza ashaka ko mba umupadiri nawe nkaba mbisha ntawe uzabimbuza urabyumva zaba ufite ubwoba uguhamagara ninde ku buryo urinda kurya kugaburira ibya Sekibi kuko burya iyo ubeshya abantu ubagaburira uburozi kugira ngo nyine ukunde ugere kuri icyo kintu ngo cya Yesu urumva atari ikinyoma gikomeye. Ukuri rero kuradusukura kukadusubiza bwa busugi ikinyoma cyatwambuye maze Roho Mutagatifu nyiri ukuri nyine akaza muri twe yisanzuye muri ibyo ngibyo rero ubwo hari andi masezerano nyine ariko kugira ngo mbereke ko hari ibintu bikomeye kuyaca ari imbaraga nyine za Roho Mutagatifu kuko umuntu aba ati ikishacyaka kibe njyewe ndi ukuri Yesu ni inzira ukuri n'ubugingo. Hari umuntu wigeze gutanga urugero arimo yiyisha ati uri kumwe n'inshuti yawe ati muri ku rugendo hanyuma ugasanga oya uri ku rugendo ugasanga inshuti yawe bayizirikishije amaboko umunyururu nako si ku rugendo uri muhunga abanzi bashaka kukwica none ukagenda ukagera ahantu ugasanga umwe mu nshuti zawe umunyururu wamuziritse ku buryo we kandi nta kintu ufite cyo gukata umunyururu cyangwa ufungure cyangwa ngo ubohore ntacyo ufite ariko ufite umupanga umupanga nyine wacu umunyururu byawo ati wakora iki wamusigaho ukagenda byagenda gute umunyururu uziritse akaboko noneho ati ibyo byose nta kundi nyine kuko aravuga ati nimusiga aha baramwica noneho nkora iki guhumiriza ugafata ka kaboko ugakubita umuhoro umunyururu ukawusiga aho ngaho n'agace k'akaboko ukajyana ibisigaye uko niko gukiza Roho ni bya bindi Yesu avuga ati byakumarira iki kujya mu bugingo uvuga ngo ufite amaguru abiri hari ahantu nyine koko umuntu aba agomba guhitamo kugira ikintu cye gicika kugira ngo ashobore kubuwa Yesu hari icyubahiro amasezerano Sekibi nyine ati nzaguha ibyubahiro umukungu ibyo bintu byose ukabyihungura
nempisemo Yesu Kristo uko byagenda kose. Erega nuko se kibijyana n'abantu mu bapfumu nyine ibatera ubwoba. Abigenda ikoresha bose. Nyara n'umuntu adafite ubwoba ntabwo ibona iko ukwimuje inyuma. Ntiyemera kuyijya imbere. Kandi yo ntishobora kujya imbere ngo hagire uyikurikira. Amasezerano rero yose yose wagiranye ni n'amayiri ya Sekibi nyine wowe gukora ibi kugira ngo kugira ngo nyine wibesheho kugira ngo bigende gutya na gutya usibye rero ibyo ngibyo byo mu buzima busanzwe ubwo simvuze n'ibindi byaha buri cyaha nyine gifite gifite kuko ndumva tumva mwebwe hari haraho muri hari byo ntiriwe mvuka icyo nuko gishobora kugwirira benshi ariko sininiwe ninjira mu busambanye ko numva ko nibyo ngibyo bitabareba sininiwe mvuga ibyo bwicanye kuko muri mwe nta muntu wakwica umuntu nta waroga nta wagira te ayo nawe ni amasezerano nyine umuroza aba yafitanye na Sekibi umusambanyi aba yafitanye nayo ari uwisambanya ubwo nyine iyo irari rimuzamutsemo se busambanyi tabari ivuga iti erega ndi hano urababara kubera iki amasezerano barayafitanye n'ibindi byose igenda izana bishyashya ayo masezerano rero ugomba kuyasenya kuyasesa n'izina rya Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka no kubw'imbaraga ze ukavuga uti ntabwo nshobora gukomeza kubaho gutya ibinde birambiwe hari izindi ntwaro ururimi rwawe urukoresha iki sibye icyo kinyoma twavuze ibitutsi mu rugo hari umuntu uzi ko ububasha afite abukesha kubabwira nabi abantu bo mu rugo niko se kibi niyo masezeranyo muno mufitanye kugira ngo umugore rero kugira ngo umugore rakubahe ugomba kumureba igitsure ukamubwira nabi niko se kibi niyo masezerano mufitanye nibwo bubasha bwa se kibi yaguhaye ubwa Yesu Kristo ushaka kubwakira ubwa Roho Mutagatifu acwe nyamara hari umuntu wigeze kumva ubuhamya nyina ambwira ukuntu nyina nyigeze ku ibi biryo nyina yari n'umusaserodoti arimo abumva nyine ubu ntakiriho Yesu amwakire yaranima tuganiriza nuko yibi biryo nyine agenda akora mu nkono nyine bya kinyarwanda nyine ajya inyuma y'inzu kubiharira abakubitanye na nyina ati mwana wa haturiba hati buryo uriba amubwira n'urukundo rwose kandi undi yumva isoni ziramwishe nyina yongeraho ati atese ubu yunsaba ati sinari kubiguha kuva uwo munsi ntiyongeye kwiba ariko urumva intwaro nyina yatsindishije ubwo bujura bwe ni urukundo noneho Sekibi harabo yagiranye nabo amasezerano ko umujinya amagambo mabi ibyo byose ari byo nyine bi ku buryo abana nyine bakubona umutima ukava mu mutwe bavuga uti mupfukame mwese muryame bakaryama icyarimwe mbese ngo kuko nyine hari abagabo nabo ku bagore babo bameze gutyo babasenga nk'imana nyine umugabo yakwinjira umugore agapfukama agakubita amavi hasi agakoma amashyi nkaho ari nyabingi yinjiye ibyo byose umuntu aba yagiranye amasezerano na Sekibi ariko noneho hari ariya amasezerano yose bahora batubwira biriya nyine bihango ni igihe cyo kwisuzuma biriya byose umuntu nyine akabizibukira akabizinukwa kandi inzira niyo mbere na mbere kuko ntibihagije kubireka no kubishakira penitensiya nyine hari no kubisenya nk'uko isengesho iriya sengesho ni ingenzi cyane yo gusenya biriya bintu nabyo nyine hano tuvuga gusesa amasezerano na Sekibi bikajya mu bikorwa mu mutima wawe ukayasesa mu mvugo yawe ukayasesa mu bikorwa ukayasesa ubwo muri urwo rwego hari ibintu nyine hari ibintu Sekibi ishobora kuba yaragiye iguha urugero ushobora kuba warabanye n'umuntu mu busambanyi akaguha ibintu byinshi nyine ubu ngubu wowe ukoresha ese birakwiye ko ukomeza kwambara iyo myenda
kwerako abantu basambanye ndabizi nyine ntashobora kugura imyenda atagura imyenda y'imbere ibyo bimenye abasambanye uwo ni umuco wa none uwo muntu mwaratandukanye ariko uwo mwenda ukawambara ubwo se ayo masezerano warayasheshe mu byukuri niyo se kibi umubyeyi bikira Mariya yaradufashe buri wese nyina suzume aho yagiye aho rwose se kibi yibanira nayo aterega ati niko bigomba kugenda none se byagenda gute ko turi abantu ko turi hano mwinsi n'iki byose kugeza inyenye nyine igushyiriye mu bushyo bwayo ikakwiragira mu bwansi bw'ikinyoma cyabyibi ayo masezerano umugabo muyafitanye kandi ntibikubuze nyine kujya gusenga gukora urugendo nkuru gushaka kuvuga uti nange ndashaka kwinjira mu itsinda ry'abirukana se kibi kandi mu byukuri irimo kwiruka mudashaka ko inahava kuko ariyo buzima bwawe nukwizibukira byaba ni na ngombwa usibye twavuze akaboko nijosi ukaba warica cyangwa barica ariko se kibi igaca ahandi nawe ugaca ahandi bikarangira buri wese rero yisuzume arebe niba nta bintu nyine bya Sekibi yiberamo abyita nyine ko ari ibintu bisanzwe ko byose nyine nuko nyine iyo Sekinyoma cyangwa se busambayi cyangwa se igiki ikaba yibereye aho ngaho wowe wibwira ngo urimo urayirwanya uyirwanya hehe ko ibyawe byose nyine biba biri mu kiganza cyayo mubyeyi Bikira Mariya tubera urugero muri urwo rwego wayitsinze akayimena umutwe natwe buri wese ayitsinda ayo masezerano ayasese burundu budasubirwaho mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo badupfiriye akazuka bityo Roho Mutagatifu noneho umutima rwose w'isugi ndafite uwundi muntu urimo awutaha uturema awukoreshe icyo ashaka kwereka Yezu isi kwereka ububasha bwa Yezu abatuye isi bose kwa Yezu Kristo ariwe mutegetsi rukumbi kwa ariwe mukiza rukumbi nyagasani Yezu nabane namwe nawe kandi muhorane Bikira Mariya utarasoma mu cyaha abana dusabira twese abaguhungira. Thank you.